Hi guys, welcome back to my channel. I'm Yvonne again. So, murakaza neza kuri channel yanjye Yvonne TV show. Niba ari ubwa mbere uje kuri YouTube channel yanjye, wakora subscribe, ugakora share, ugakora comment and then ugakora na like kugira ngo usangize abandi ibiganiro byacu tugenda dushyiraho. Kandi ntiwibagirwe gukora ku nzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu bya buri munsi dushyiraho. Uyu munsi rero nifuje ko tujyana mu kikoni nkabereka uko njyewe nsanzwe nteka isombe. Isombe zanjye aha ngaha ni isombe ndateka uyu munsi, ndateka isombe eshanu n'izi ngizi bazita cassava leaves. Cassava leaves nizo ndi buteke uyu munsi eshanu. So ndaza kuzishyira mu safuriya and then nze kuza kubereka ibirungo nkoresha kugira ngo twese tujyane mu nzira imwe. Njye mbere ko nteka isombe, wenda nawe ufite kuziteka, n'undi agira uko aziteka. Ndabereka ibirungo byose nyanshyiramo. First nyanshyiramo iki kirungo. Iki kirungo nicyo nkunda gukoresha mu sombe. Ngira cya chicken, ngira n'icya beef. Iki kirungo nicyo nkoresha, ubundi ngakoresha icyo bita magi. Nkoresha iyi magi yanditseho star seasoning. Ibyo nkoresha, ubundi ngakoresha ingini onja. Ni akantu kajya karyoshya isombe kandi ituma zishya vuba cyane, bakita onje. Wagasanga mu ba African market baratugira, wahajya ukatureba. Uyu munsi rero ibirungo byanjye ndi bukoreshe ni ibingibi. Ubundi nkaza kuza kubereka n'ibindi birungo uko ngiye kubitegura. So turagarutse. Ok, nari mbabwiye rero yuko ngiye kubereka ibindi birungo nkoresha, akantu nkoresha ndi kubishyiramo bimaze koga, maze kubyoza. Akangaka ngakoresha bisanzwe nkuko nabiberetse, akangaka ndagakunda nkagira mu kikoni. Uyu munsi rero mba mfite ibirungo ngira ikibiringanya, biterwa n'icyo mugiye guteka uyu munsi. Iki ngiki nicyo nifuje guteka uko kingana uko nguko. Shyiramo pavuro eshatu bitewe n'isombe ngiye guteka. Noneho aha ngaha mfite ibitunguru binini by'amababi biryoshya isombe, nkagira sereri za hano nuko ziba zimeze, ngira sereri ebyiri bitewe n'isombe ugiye guteka, nkagira tuno dutunguru niba nibuka neza nitwo bitaga puwaro muri Afurika. Ndakoresha tune rero nkagira n'utu duhaza turyoshya isombe cyane. So uyu munsi rero nimuvana urushinge rwanyu kuri YouTube channel ya Yvonne kuko bafitiye byinshi kandi byiza. So cameraman wacu natwereke ntarabyoza ngibi, ntarabyoza and then ibyo ngiye gukoresha. Ikindi nakuyagirwa kubabwira ni amamesa mu kanya ndaje nyabereke uko njya nyashyiramo. Hari amamesa y'ubwoko butandukanye, wowe wenda ukoresha yawe atandukanye n'ayo nkoresha, ariko ibi bintu nibibaryohera mukabona ari byiza, muzandike muri komenti mumbwire ibindi nabatekera kugira ngo twese dufatanye. Ko ibingibi ndi kujya ngenda nkora, ni abantu bagiye babinsaba
uko nabere ko nteka isombe ko nabere ko nteka inyama nimara gushyiraho iriya video yuko nteka ibirayi bimwe byo twise ibyo mu kabari abantu benshi bagiye banyandikira muri comment ibyo nazabafasha guteka ibyo nabere kuko ngiye mbiteka ko hari igihe benshi babe bafasha uzi guteka ikintu n'undi azi kugiteka ariko umuntu yakwereka ikindi wagiteka wagitrayinga nacyo kikaba cyiza bijya biba byiza cyane. Ok, ndaje mbereke rero ukuntu nimara kubyoza ukuntu njya mbikata n'ukuntu njya mbikora ubundi isombe zacu zikaba zimeze neza. Ngibi murabona ukuntu nabikase ari binini kubera ko nyami brand nyambi kushyira muri blender niyo mpamvu. So ndaje rero mbereke ubundi tugiye gutangira guteka isombe zacu ndaje mbereke uko nyambi brandinga ndetse n'ibindi njya nshyiramo ngiye kuzana na garlic ntago ndi kwibuka cyane niyo ngiye kuzana tungurusumu niyo ngiye kuzana nayo njya nyibetera hamwe n'ibirungo ubwo ngubwo ndaje mbere kuko bijya bigenda. Ok, twatangiye rero isombe zanjye ngiye kuzishyira mu safuriya ziba zirimo ayisi kubera tubika mu mafurizere niyo mpamvu ariko gusa ziba ziryoshye ziba ziryoshye kabisa. Nawe uzatubwire muri comment ukuntu ziteka cyangwa se niba warakunze uko njyewe nziteka uzatrayinge nawe uzatubwira ko wabonye uzatrayinge ugire uziteke wenda nawe ubrendinge ibitunguru uzatubwira ukuntu wazibonye ukuntu wumvishe zimeze ukurikije n'izo wajya guteka n'uko wajya kuziteka. Ahangaha rero ndi gushyiramo isombe ntago ndashyiramo ibirungo ariko iyo byose mbishyiranamo rimwe birafasha cyane bikurinda guhagarara ku mashyiga cyane. Mbishyiriramo rimwe so ahangaha rero ndangije gushyiramo isombe ubu ngubu ikintu ngiye gukora njya gushyiramo utuzi dukeya kugira ngo isombe zacu nizize kuza gushirira kuko senda brandinga ibitunguru njya gushyiramo utuzi dukeya nkoresheje akantuza nkoresheje agakanete kubera ko no mu birungo iyo ndi kugira iyo ndi kubibrandinga njya nshyiramo utuzi dukeya kugira ngo bize kugira. So ahangaha ubwo ibi birashoje
ngiye gupfundikira ho gakeya, noneho mba ndabrendinge ibitunguru turaje. Ya nkuko nababwiye rero, nababwiye ko njya mbi blendinga njya mbisya kugira ngo ya ntabwo nkunda nabona ibitunguru ntuzamo usombe. Niyo mpamvu njya mbisya kugira ngo ok, nkuko nari nababwiye rero, ubu ngubu maze kubeta bya birungo, kameramani wacu bitwereke ngibi uko bimeze, bimeze neza, nashyize muri ka kanu nari nababwiye nogeje, reka twegereze turebe ukuntu isombe zacu zimeze. Ubu ngubu aho zigeze aha ngaha uko muri kuzireba, urabona ko zahinduye isura, icyatsi kibisi cyashize. Ubonaga ko byagari icyatsi kibisi cyane, icyatsi kibisi cyashize. So ikintu rero ngiye gukora hano, ngiye gushyiramo amavuta. Aya ngaya ni amavuta niyo nkoresha, ni cooking oil, ni red oil nyine, ariko hari ayandi aba mu gicupa kindi gisanzwe. Aya ngaya ngiye nibwo bwa mbere najya kuyakoresha, kubera ko ayo nari mfite yarashize, nsanga aho nyangurira amavuta ari aya ngaya ahari. Aya rero niyo nkoresha, ubwo ngiye kuyashyiramo noneho, and then nshyiremo ibitunguru byose, pavuro, sereri byose, kubera ko yishyizemo amavuta. Amavuta arahisha, amavuta ahisha isombe, ahisha isombe vuba. Icyo cyiza cy'amavuta, ikiza cy'amavuta ahisha isombe vuba. Maze gusukamo rero aya mavuta, ngiye guhita nshyiramo ibi birungo byacu, ngiye guhita nshyiramo ibi birungo byacu, ubundi nongere mvange isombe zacu zigirane n'ibirungo. Isombe zacu zifatane n'ibirungo, then ndongera mpfundikire mu kanya ko guhumbya ndagaruka nshyiremo onja, nshyiremo tungurusumu, nshyiremo ibintu byose. Ngiye tungurusumu nkoresha ni iyi ngiyi, nkoresha iyi tungurusumu iba itonoye niyo nkoresha. Isombe zanjye rero muri kuzibona uko aho zigeze, mukanya ngiye kuza mbereke noneho ukuntu zimeze. Isombe ziba ziryoshye cyane, wumva nyine uri kurya guye isombe, wumva uri kurya guye isombe. Akameramani atwereke ukuntu isombe zacu zimaze kumera. Ubu ngubu uko muri kuzibona zimeze neza cyane cyane pe cyane, urabona ko ibirungo n'isombe na utabibona utabibona. Ubu rero ngiye gupfundikiraho, noneho nindangiza ndaza kugaruka ndi kubereka uko ziri bube zimeze. Mwebwe gusa tubane mu kikoni tufashanye guteka isombe, kuko dusanzwe dufashanya n'ibindi, duteke isombe uyu munsi. Ok, nk'uko nababwiye rero, ubundi ndagarutse noneho nje kubereka ukuntu isombe zacu ubu ngubu zimeze. Urazibona isombe zacu zirahiye pe, zirahiye kandi neza cyane, meze neza. So nje kubereka rero ibindi ngiye gukurikizaho, ndi kubereka ibindi ngiye gukurikizaho.
Ubungubu ikigezweho njya gushyiramo ino onja yaterwa n'isome na teko zingana kandi rero gushyiramo rimwe kabiri gatatu kane gatandatu ndaza gushyiramo tunuza dutanu ukurikije n'uko isombe zanjye zingana ukurikije n'uko isombe zingana shyiramo utuntuza dutanu shyiramo utuntuza dutanu deni ni onja n'isombe noneho nindangiza icyo ngiye kongera gukora ngiye gushyiramo cya kirungo ko nabibabwiye nicyo nkunda gukoresha njyewe icyo nkunda gukoresha kigira umunyu kigira umunyu kizamo kiriya kubera ko ndibuze kuza gushyiramo n'amagi ndibuze gushyiramo n'amagi ubu hageze umwanya wa magi tugahita dushyiramo dushyiramo magi nyinshi kugira ngo zitaza kugira kugira ngo zitaza kuza umunyu kuba mwinshi kuko n'amagi murayizi nayo igira umunyu igira umunyu ndi kuyitonora kugira ngo nyishyiremo nimara kuyishyiramo rero ndahita ngiruke icyo nkora ndahita nshyiramo ubunyobwa nshyiramo ubunyobwa bitewe n'uko isombe zanjye ubu ngubu zisa n'izahiye n'izahiye murazibona akameramana zitwegerereze amashyiga murazibona uko zimeze isombe ziryoshye cyane kandi ngiye kuza nzibereke uko ziba zimaze zimeze nimara gushyiramo ubunyobwa ariko ni ukuri ni isombe ziryoshye nawe zakuryohera n'undi zamuryohera kubera ko twese abagore tuzi guteka ariko tukamenya guteka ibyo kurya mu byiciro bitandukanye ibyiciro bitandukanye duteka mu byiciro bitandukanye hari igihe uba uzi yuko wenda utashyiramo magi cyangwa se utashyiramo onja ariko wamara kumenya ko wayishyiramo wayishyiramo nawe ukumva uraryohewe izi rero ni magi nshyizemo ubundi ngiye gushyiramo icyo bita ubunyobwa noneho mfundikire ubwo ubunyobwa bubanze bushye ya oke ubu ngubu rero ubona rimba bwenge gushyiramo ubunyobwa ubunyobwa bwanjye hano busere njya nkoresha ubu ngubu ngiye kubushyiramo ngiye nkunda isombe zirimo ubunyobwa bwinshi ngiye gushyiramo bwose ariko ndashyiramo nyine uburinganiye uburinganiye ku buryo isombe ubona nyine ari isombe iryoshye iryoheye n'uzi iryoheye umuntu ku buryo ko yakwifuza nyine guhora ari kuyirya noneho ubaye mukeya ubona rwose ngiye kubiteka ntabwo nkunda isombe itarimo ubunyobwa buhagije isombe irimo ubunyobwa buhagije iryoshye isa neza babashishikariza rero kujya guteka ubunyobwa buryoshye isombe cyane washyizemo ubuhagije reka kameramana twereke uko isombe zimeze ubwo umaze gushyiramo ubunyobwa namwe murabibona ko imeze neza cyane isombe imeze neza cyane buriya akanya gato kagiye kuza turaje tubereke ukuntu noneho imeze biyesana ngiye gutogotaho gakeya noneho tuze tubereke uko
imeze mu kandi kanya kugira ngo ubunyobwa bushye narinshyizemo na onja nazo zishye byose bihire rimwe noneho mu kanya inze mbereke uko bimeze nkuko nababwiye rero ngiye nkunda kora ndi gukiriniinga kugira ngo ne kuza kwiha akazi kenshi niyo mpamvu mubamubona ndi gukiriniinga. Ok, rero nkuko nari nababwiye isombe zanjye ubu zimeze neza ngiye kubereka ubu ngubu aho zigeze ziri kuntaruka ngiye kubereka aho zigeze ubu ngubu kameramani wacu ziri gutaruka cyane we reka kameramani wacu atwereke uko zimeze dore uko zimeze maze gushyiramo ibintu byose murazibona ukuntu zimeze neza cyane nubwo ziri gutaruka ariko zimeze neza icyiza cy'isombe rero iyo uzifite mu nzu wateka umuceri abana bakarya watogosa ibirayi bakarya wateka n'ikindi cyose umutsima kawunga byose ubundi mukarya mugashyira ku sahani ku meza mukarya so isombe zacu rero njyewe ni uku nguku nziteka ubwo nizibaryohera namwe muzambwira za turangiye gukora nk'ibi nakoze musye ibitunguru murabona ko mbese ubunyobwa ibitunguru isombe byose biba byahwanye wamugani w'abakecuru ngo ni uguhwana biba byahwanye byose bimeze neza so isombe zacu rero zirahiye ikindi nababwira kuko nsanzwe mbibabwira niba aribwo bwa mbere bagera kuri YouTube channel ya Yvonne wakora subscribers ugakora share comment and like and then ugakora no kunzogera ukajya ubona ibi byo dushyiraho bya buri munsi kugira ngo ujye ubibona mu ba mbere ya cameraman wacu rero twegereze cyane ku sombe noneho murebe uko zimeze neza cyane sombe zacu zimeze neza murazibona ntabwo zirimo amazi menshi kandi ntizinafashe cyane ariko hano iyo ushyize isombe muri firigo zigenda zifata uko bwije n'uko bukeye ya so isombe zacu rero ni uku nguku twazitetse niko ngiye nzitegura muri makeya nawe wazabyiga ubonye ari byiza wabikora ukareba ukuntu bizaba bimeze neza murakoze TV ya Yvonne irabakunda cyane bye.